mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye niho yiga. Ni umwana wa gatatu mu bana bane b'umuryango wa Harerimana Celestine, akaba afite imyaka 17 y'amavuko. Yitwa bavuga inyumvira Emmanuel, chef wa radio yitwa Emma Radio. Ni nawe wayikoze maze ayitereka ku mirongo ya FM ya 96 n'ibice 4 na 96 n'ibice 5. Njyango rero abantu mukurikiye studio za Emma Radio, njyango murabibona neza cyane n'abari kutwumvira ku murongo wa 93 n'ibice 4 na 93 n'ibice 5. Njyango uratwumva neza cyane. Tukaba rero dutangiye mu masaha ya saa 9 n'iminota 2. Ngirango rero turi buze kugenda tuvuga ku bintu byinshi cyane, aho turi buze kugenda rero tubabwira n'ibindi biganiro n'amateka ku bintu bitandukanye. Yafashe ibikarito n'imbaho arabigegena neza cyane, acukura hazanyura amasinga n'utundi twuma anabishyiramo maze abisiga amarangi. Kangaka niko kabasha kuba gafata amajwi kakayohereza muri frequence hejuru. Nyango abonye n'umunara. Iyi nayo ni volume ibasha kuba yagabanya hose, ikagabanya amajwi, ikaba yanakongera amajwi. Ngira ngo rero akanako nakabasha kuyatsa cyangwa se kakayizimya. Iyi nayo ni interrupteri ibasha kuba ihuza mikoro n'indirimbo. Iyi nayo ni imyanya ibasha gucomekwamo mikoro wamplifia ibintu bitandukanye. Iyi nayo ni volume yongera muri frequence. Ubu iyo ngabanyije gutya, yanga afite amatelefone murabyumva, itako igabanuka. Nakongera gukikiyongera, naho ni ibisanzwe. Yanga urabyumva hara muri buffer ko bita bivamo. Bikongera bikaga. Iyi nayo rero ni mashini ibasha kuba yashyiramo indirimbo bitewe n'iyo ngiye gucuranganya. Ngo urabibona ko ngenda nzenguruka mu byumba bitandukanye nk'urugero. Ku mbuga iwabo hashinze ibiti birebire yashyizemo amasinga, ibyo wakwita nk'iminara ituma Emma Radio yumvikana. Muri metero 50 uvuye iwabo ubasha kuyifata aho ngaho nyine mu murenge wa Nyakabuye mu kagari ka Kamano mu mudugudu wa Bikinga. Emma Radio rero mu cyana gatatu n'ibice 4 FM nize kome kugera muri kurikira ni Emma Radio mu muziki mu gena mu kongo w'urukweto nize ko aho muri basabye kugena mu kongo neza cyane. Uyu musore muri iki gihe yahisemo kujya ayifashisha akangurira abaturanyi be kwirinda COVID-19, anyuzamo ariko akanabasusurutsa mu muziki ucurangirwa muri studio z'i radio. Bavuga inyumvira Emmanuel hari icyo ahora arota mu buzima bwe. Intumbero yanjye ni ukugira ngo mbashe kuba nakora ibishobora kugirira igihugu akamaro, ndetse nanjye bikaba byangirira umumaro. Bisaba ko banshyigikira bakaba bamfasha mu byo numva. Ishuri rya elegitoronike. Harerimana Celestine umubyeyi we abona uyu mwana we ngo yazagera kure, icyakora ngo imbogamizi ikaba ubushobozi. Iyo ndebye nyine mbona ari umwana ufite ubukorikori bwinshi, uretse ko nta bushobozi mba mfite bwo kumuhereza icyo ashatse cyose. We muri we avuga ko yakora n'ibirenze ibi ngibi, akaba yabasha kubona amashuri, abasha kuba aho yajya kwiga, akabona ubwenge bushobora gutuma yakurikirana ibyo nyine ashoboye gukurikira. Uretse iyi radiyo, uyu mwana w'umuhungu yanakoze telefone mu mbaho ashobora kuvuganiraho n'abandi mu bagize umuryango we babanaho mu rugo bidasabye ko ashyiramo amafaranga. Uri kunyumva? Yego. Ngira ngo rero ureke sibyo, ubu tugiye gutangira kuba twakorana. Ndetse yanakoze ka kuma bashyira ku bipangu ukanda aho ushaka ko abari imbere bagukingurira aram. Avuga kandi ko afite inzozi zo gukora imodoka, ndetse ngo yatangiye no kugerageza indege. Eugene Twibanire, i Rusizi.